Shalom, shalom, nshuti za Resi Terapete, tugeze muri wa mwanya wacu w'isomo ry'ubuzima, tugiye kureba urugo rubi. Urugo rubi kurusha izindi zose. Urugo rw'umuntu w'umupeni n'urugo rw'umuntu w'umwampati. Peni ni periveri narisisike. Aba bantu babiri ni abantu bafite profili zitandukanye, ni abantu bafite kureba ubuzima mu buryo butandukanye, ni abantu bumva ibintu mu buryo butandukanye, ni abantu badashobora guhuza a long term. Iyo dusenga rero, hari igihe usengera foye yawe, ugasengera umuparteneri wawe, ariko utazi mu by'ukuri uwo muntu uri gusengera ngo kubera iki yitwara gutya. Tugakubita amapepo, tukirukana abarozi, kandi ari personalite y'umuntu nawe ubwe yakuye mu bikomere yahawe. Iyo umenye umuntu rero mu bana uko ari, umenya n'uburyo usenga, umenya uburyo umwihanganira, umenya uburyo witwara, kuko iyi komporotema y'umupn ku mwapante ishobora gutuma umuntu w'umwapante yanakwiyahura, agira birangira ari relasiteriye depresiyo nini cyane ku bantu bakundana. Uru ni urugo rutera depresiyo, umwe muri bo akaba deprime, akanga ubuzima, akanga imibereho, agahurwa urukundo. Iyi rero ni kimwe mu bintu byishe abantu. Ndi kwakira abantu benshi bavuga ngo noneho birananiye, noneho kwihangana byanze. Wansenge yego nijoro wansenge numva ndakomeye, ariko noneho ndumva byanze. Resi noneho ndumva byanze. Nagira ngo rero mbabwire uru rugo ngiye kukubwira ntabwo rushobora kubaho, kuko ntabwo ari urugo ruba rwaragenwe n'Imana. Peni ni umuntu w'umutoxique cyane, naho apante ni umuntu navuga ngo ni umutagatifu wibera ku isi. Abo bantu babiri iyo bahuye kwake sasua bizarangira hajemo separation, hajemo amadivorce, cyangwa se umwe yemeye gupfira mu gahinda kuko ari kubona nta yindi shuwa afite, nta hantu ho kujya afite, yemere apfe nyine mu gahinda, cyangwa se yiyegurira Imana, Imana imukomeze, Imana imwomore ku giti cye, ariko adashatse gushaka guhora ahindura mugenzi we. Hari igihe umuntu agwa mu ikosa ryo guhora ashaka guhindura uwo babana, kandi uwo muntu atagomba guhinduka kubera ko ariko ateye. Iyo rero ushaka guhora uhindura umuntu kandi utazahinduka, urababara. Byibuze iyo umenya ko uyu muntu niko ateye ntahinduka, ufata uburyo ushobora kubana nawe n'ubushoboye kwihanganira imibabaro ukayihanganira, ariko ukareka presha ushyira ku wundi muntu ngo hinduka, kora gutya, bigenze gutya, kandi bitari bukunde. Rero ntangiye peni ni umuntu ufite igikomere yakuye mu bwana bwe kubera ko atahawe urukundo. Umubyeyi we cyane cyane uwo badahuje igitsina, niba ari umupapa ubwo igikomere yagikuye kwa mama, niba ari umumama igikomere yagikuye kwa se, bataramweretse urukundo. Iyo rero umwana akuza atarahawe urukundo, agira komporutema ziri toxique mu mikurire ye, ku buryo yumva akura afite desire gusa yo kubahwa, yo guhabwa valeri, ndetse na rwa rukundo atahawe mu bwana akumva yaruhabwa cyane. Aba afite ikivide muri we yumva cyahora cyuzura, aba yumva yahora avoma abantu ibyiza ariko we nta kintu afite cyo kubaha, aba yumva yakundwa ariko we nta rukundo afite rwo kubaha. Ntabwo azi gukunda, nta nubwo ashoboye gukunda, kuko ibyo bintu ntabyo azi. Ntava rera urukundo ariko arumva arushaka cyane. Mbere yuko mbabwira rero etape 17 uyu mu PN n'umwapante banyuramo,
mu rugo rwabo. Reka mbanze mbabwire profili ya buri umwe, byibuze hari ikintu uri bukuremo. Nkuko maze kubikubwira, umupeyeni ni umuntu ufata abantu nk'ibikoresho, ntabwo afata umuntu mu bumuntu bwe. Mu rukundo aba yumva uri igikoresho cyo kwishimishirizaho, aba yumva uri umuntu wo kumunezeza, aba yumva uri umuntu nyine wo kwikine, wo gukinira undi, ko kumuha ibyishimo akeneye, ntabwo aguha valeri nk'uyu muntu. Icya kabiri, umupeyeni ntabwo agira impuhwe, ariko agaburirwa n'impuhwe z'abandi. Ntashobora kugirira umuhwe umuntu niyo azimugiriye aba ari kumubeshya, ariko akunda umuntu umwereka ko amugiriye impuhwe. Ashaka kugirirwa impuhwe cyane, ashobora kukubwira imibabaro yanyuzemo, ashobora kukubwira agahinda ke, ashobora kukubwira ukuntu yanzwe, yakomeretse, yahuye n'ibibazo by'ubuzima, kugira ngo umugirire impuhwe, cyane cyane mu itangira rya relasiyo. Aba bantu rero bakunda abantu bagira impuhwe, kandi abantu bagira impuhwe nta bandi ni abapati. Ni nayo mpamvu ingo nyinshi zisenyuka, profili yayo uzasanga yari iri hagati y'umupeyeni n'umwapati. Ingo nyinshi zisenyuka, umwe aba ari apati, undi ari peyeni. Nk'uko umwe ashaka impuhwe cyane, undi akazigira cyane. Profili ya gatatu y'umupeyeni ni umuntu uzi kubeshya kandi akanabikora. Ni manipulateur cyane, ku buryo akwereka ikintu ushaka kubona, amenya icyo ushaka kumva, akaba ari cyo akubwira. Ni abantu bavuga ko batazi gukunda, batigeze banabishobora, batanabishaka, ariko bazi kwerekana ko bakunda. Ishobora kukwereka ko gukunze rwose, ariko nta rukundo na rucya gufitiye. Uyu munsi yagukorera ikintu cyiza cyiza kikumari ku buzima bwawe, ariko ejo akazagukorera ikindi kintu kibi nacyo kikumari ku buzima bwawe. Ni umuntu ufite ubushobozi bwo kukwica mu bwonko. Uyu muntu kandi iyo yakoze amakosa, impamvu buri gihe ayishakira kuri mugenzi we. We ntabwo ajya aba responsable y'ibyamubayeho. Niba yakoze ikosa, ingaruka z'iryo kosa ubwo nizimugeraho, ntabwo abyemera. Mugenzi we niwe wabiteye, niwe watumye biba. Ubwo niba ashaka gukorwa n'isoni, arakora ku buryo mugenzi we ari gukorwa n'isoni. Ntabwo yemera ko yakoze ikosa, ntabwo yemera ko hari ikintu kibi cyamubaho. Iteka suruse y'ikosa riva kuri mugenzi we. Ibiranga umupeyeni byo ni byinshi. Bagira double visage, muri sosiyete hanze bagaragara nk'inama, ariko mu rugo ari ibirura. Naho umwapate we ni umuntu ugira impuhwe, ni umuntu wishyira mu cyimbo cya mugenzi we. Ni umuntu ushobora kugera ahantu barira bababaye, nawe akababara, kandi ari byo pe atigirisha. Wamubwira ikibazo akacyumva, ukabona kigize iki. Ni abantu bakunda gukunda, bafite urukundo ruri pure. Ni abantu batuje, bazi gutanga inama. Ni abantu banga conflict cyane, bakunda amahoro mu buzima bwabo bwose. Aho guteza ikibazo baragikemura. Ni abantu bafite ubushobozi bwo kureba ibitandukanye n'abandi, kuko we arakurura n'ibitagaragara arabikurura. Ashobora kumenya ko hari danger abandi batabimenya. Ni umuntu uzi gukabuta na emosiyo z'abandi, akazikabuta, ukaba wamwereka ko umukunze, ariko muri we yagukabuse ko hari akantu kari deriyeri. Bashobora kuba babikabuta cyane bano bapati. Aba ni abantu bafite umutima mwiza, n'abantu bafite umutima w'impuhwe, n'abantu bafite umutima w'imbabazi. Ni abantu mbese navuga ngo Imana yafashe umutima wayo iwubateramo. Dore rero etape 17 umwapate n'umupeyeni bazanyuramo mu rugo rwabo.
ku nshuro ya mbere ma tukimenyana bazarangwa na attraction iri fort cyane, bazakururana ni abantu ku nshuro ya mbere bazakundana ku buryo uyu mwampate azavuga ngo igihe nahereye nshaka urukundo noneho ndarubonye, noneho mbonye umuntu nkunda. Kuko uyu mupenye nuko yababwiye afite ubushobozi bwo kukwereka icyo ushaka kubona, afite ubushobozi bwo kukumvisha icyo ushaka kumva. Uyu mwapate we ni nka naive, ni umuntu uzi ko abantu ari beza, ni umuntu uzi ko abantu batabeshya, kuko atabeshya, kuko afite umutima mwiza, azi ko n'abantu bose ariko bameze, azi ko icyo umubwiye kiba ari ukuri, azi ko icyo umweretse kiba ari icyo ngicyo, akagwa mu mutego w'uyu mupeni rero akishimira urwo rukundo umupeni ari kumwereka. Umupeni akamugeza ku rwego umwapate yishima cyane akanezerwa rwose, bakajya muri honeymoon bakanezerwa bakishima urukundo rukaryoha. Iyi ni etape ya mbere y'urukundo rwawe. Etape ya kabiri rero umwapate kuko ababonye ikintu yumva yarakeneye mu buzima bwe akoresha uko ashoboye kugira ngo urukundo rwabo rukomeze kuryoha. Hahandi rwose yitanga mu rugo, hahandi rwose yita ku muntu, hahandi rwose akoresha uko ashoboye, umwapate atangira kubishyiramo imbaraga cyane kugira ngo urukundo rwabo rwe kuzazamo gatozi. Ku nshuro ya gatatu umupeni atangira kuba demaske, atangira kugaragara uko ari, kwa kundi kubeshya, kubeshya urukundo rutahari, kutangira gukore kuba yakoraga ibikorwa by'urukundo kandi bitamurimo biri mushiramo, agatangira noneho kuba we wanyawe, noneho manipulation ze zikagaragara, agatangira kwica mwapante mu mutwe mu tujese duto na duto, mu magambo mato mato, rimwe na rimwe akamwumvisha ko ari gukora ibintu nabi, akamwumvisha ko nta kintu azi gukora, akamwumvisha ko ari gukora udukosa, amwereka udukosa duto na duto mu rugo, agatangira kumwica mu mutwe ko mu by'ukuri ntacyo ashoboye, ko ari umuntu mubi, nyine ko ari umuntu udashobotse, mbese atangira kukumvisha intege nke umwapante afite. Pene atangira kumvisha umwapante ko ari umunyantege nke cyane, ko ari umuswa, ko nta kintu. Ku nshuro ya kane niho noneho umwapate kuko urumva bamukritise yongera agashyiramo imbaraga zirushaho za mbere, noneho agakora iyo bwabaga akavuga umuparteneri wanjye reka ndebe ko namushimisha, kategura udusiriprize, kategura yarwara akamwitaho cyane mu rugo, bintu agahindura utuntu tumwe na tumwe, akitoza noneho gukora neza cyane kugira ngo arebe yuko za kritike yahabwaga zagabanuka. Ku nshuro ya gatanu nibwo atangira kubona nubwo ari gukora yitanga bikomeye, ari kuvunika ngo yitangire urukundo, ariko rwose uwo yitangira ntabwo abyitayo, nta nabibona, nta gaciro biha, kandi noneho we nta n'ikintu akora kugira ngo urugo rwabo rugende neza. Uyu mwapate atangira kubibona. Ku nshuro ya gatandatu mwapate atangira noneho kuvuga biba bimeze, atangira gutinyuka kuko mbere yabikora agace bamukritikaga agaceceka, abataravuga ko n'ubusanzwe ari umuntu ucecetse bamukritikaga agaceceka, ahubwo noneho akashyiramo agaforo kugira ngo abikore neza. Noneho atangira kuvuga, agatangira kuvuga ko izo comportements atari nziza rwose, ko azihaze comportements zo kwikunda mu rukundo, ko azihaze ku mupene nawe yakagombye kugira icyo akora kugira ngo urwo rwabo rugende neza, agatangira noneho gutobora akavuga. Ku nshuro ya karindwi abona peni rwose nta kunyurwa k'umupeni, wamubwira utamubwira nta kintu bitanga. Ahangaha peni aba yaranurwaye na kondisiyo, rimwe na rimwe mwibuke ko abapeni batanga na kondisiyo, bagutegeka imyenda wambara, bagutegeka inshuti, baguca ku nshuti, ibyo bagutegetse ni barakubwerekana na bari abantu, va muri kiriya kigare, vana kuri uriya mugore, va kuri uriya mugabo, warabyemeye rwose uri kugendera mu itegeko rye, imyenda yaragushyize ku yashaka warayemeye, isaha yo gutahiraho warayemeye, mu rugo ubwo mugomba kubaho warabyemeye,
konishyo zose yaguhaye warazemeye ariko ukabona n'ubundi stili ntari kunyurwa uko gusaba kimwe ejo agusaba ikirenze iyo kimwe cyubahirije agusaba ikindi ni umuntu ugenda yongeza yongeza ntanyurwa abashaka guhora kuvuna gusa ashaka guhora ubona uhangayitse ubuzima bwe ashimishwa no kukubona uhangayitse wapapye udatuje nibyo bimugaburira noneho ku nshuro ya munani rero apate atangira kuvuga ngo ariko se njye wakwiyitaho reka nanjye niyiteho nikunde urukundo naburiye kuri mugenzi wanjye reka ndwihe niho hahandi umwapate niba atasohokagaho atangiye gushaka inshuti bagasohoka ubona atangiye kwifotoza atangiye guhindura sitire yo kwambara atangiye utuntu nyine ukabona umuntu nawe yatangiye kwikunda umuntu watangiye kwikunda mwamumubona mu rugo udukomporotema two gushaka guseka ushaka kujya mu dufete ukabona turagarutse kandi yari amaze igihe atabikora ukabona umuntu atangiye kongera gushaka kwikunda hano rero niho umupena amufata nk'umusazi umupena atangira kumwica mu mutwe nkumvisha ati ariko noneho ibyo urimo ni ibiki wasaze uri muzima ndi kubona wataye ubwenge umwapate rero ku nshuro ya cyenda niho atangira kubona ko nyine noneho kritike zabaye kritike birashoboka ko umugani ibyo yari gukora atari nabyo atangira kuvuga ati ariko rero ibintu by'urukundo si ibyanjye ibintu by'urukundo arabireka akabivaho akicwa n'agahinda ahangaha niho agahinda gasaze gafatira umwapate akagenda akiheba akavuga ati ngewe sinaremewe gukundwa sinaremewe gukunda imana ntago nzi ukuntu byagenze akigunga hariya akemera urwaje akajugunya urukundo ati byo ntago bindeba iki ni igihe kibabaje cy'umwapate abantu benshi rero bajya bahera aha ngaha bagaheranwa n'agahinda gutyo bakazapfa mu gahinda gukunda no gukundwa bavuga bati si ibyacu bifite aho byagenewe ku nshuro ya cumi rero umwapate asa nk'utaye umutwe akicira imanza niba koko umupena amubwira ko nyine ari umusazi n'ibiki n'ibiki atangira noneho kongera gukora neza nanone atangira kongera gukora neza nanone mwibuke muri uku kuntu ko kwikunda kunda ko mwapati yatangiye kugira haba harajemo utuntu tuduseparasiyo bagasabana imbabazi bakagarukana gutyo gutyo noneho rero ahangaha ku nshuro ya cumi niho umwapati yongera kuvuga ati reka nongere mpfe gushyiramo kayifuru ndebe ko byagenda neza noneho akareka ibyo gukunda akareka ibyo gushaka kugira akongera kwinvestisa mu gukunda mugenzi we mu kumwitaho mbese akongera akagerageza noneho sasa ku nshuro ya cumi na rimwe niho umwapante arongera akabyisabira akisabira gukundwa bwa mbere yaravuze avuga ati duhindure dore urikunda noneho ari kwisabira gukunda niho uzasanga umuntu asaba mugenzi we wagiye unyitaho wagiye unsohokana usohokana abandi ugira gute ntago unyitaho ntuma umwanya ntumbwira neza uvuga nabi ahangaha mwapata atangira kwisabira gukunda ngo arebe ko bamukunda ariko umupeni wapi by'urukundo ni filime ku buzima bwe wibuke ko nawe ubwe ntabwo yigeze akundwa ku nshuro ya cumi na kabiri niho noneho umwapante asa nkaho arambiwe asa nkaho ahumuse noneho arahumuka akavuga ati rero igihe nasabiye gukundwa nkaba ntabibona arahumuka akasobanukirwa ko mu by'ukuri yahuye na desebusiyo iyo inotape umwapante yayigezemo kaba kabaye nta gusubira inyuma iyo asobanukiwe neza ko yahuye na desebusiyo agasobanukirwa neza ko yahuye n'umuntu mubi agasobanukirwa neza yuko byarangiye nyine yabaye dese iyo tapi yayigezemo kaba kabaye hafi ya divorce bigiye kuba
ku ncuro ya 13 ni hahandi yemera ko noneho urukundo abantu bose batagira urukundo ahita atangira kumenya ko burya abantu babi babaho ntago abantu bose bameze nkawe ntago abantu bose bagira batanga amahoro ntago abantu bose bagira impuhwe arabisobanukiwe noneho ni nka guhumuka iyi ni etape ya eveye y'umuntu w'umwapante arahumuka akabona isi noneho uko iri akabona realite de la vie mbere yiberagaho nkawe yumvaga isi yose imeze nkawe ariko noneho hatangiye kumenya ko hari abantu mu buzima bwabo badashobora gutanga amahoro atangiye kumenya ko hari abantu kuvuga nabi ari biborohera batazi kuvuga neza yahumutse iyo atangiye guhumuka rero nibwo yumva neza ko yahohotewe iyi ni etape ya 14 akumva neza yararenganye akumva neza pe akabyakira ni ya etape ya 15 ya bye bye pen ahangaha ni ugusezera mbere yarasezeraga akagaruka mbere baratandukanaga bakongera bakamumanipira kemera ubu noneho ahisemo kuva muri ubwo buzima aravuze ubu buzima simbushaka ubuzima ndabuhaze ubuzima ndaburambiwe bye bye pen bye bye pen iyo umwapati yageze kuri no cyiciro cya bye bye pen ntagasubira inyuma nubwo wamwigisha aba yarigishijwe muri relasiyo ye aba yarahuye n'ibintu byinshi kubujya nubwo wamusaba ukambwira ngo tanga imbabazi gera gutya na gutya aba yarazitanze zirenze zihagije iki gihe cya bye bye pen ntabwo yisubiraho iyo bigeze muri bye bye pen rero pen nawe ahinduka undi muntu ntabwo mbere pen yari umuntu ushobora gusaba imbabazi ushobora kukwerekana yuko ashaka ko urukundo rwabo rukomeza rimwe na rimwe agasaba n'imbabazi mugenzi we w'umwapante bagakomeza urukundo ariko iyo byageze ku cyicoro umupene abona umwapante yideteriminye neza nawe ahinduka undi muntu agahita amera nk'aho nta n'icyabaye atigeze anamukunda agahita akunda undi byoroshye agahita ashaka byoroshye cyangwa akajya mu rukundo byoroshye agakomeza ubuzima byoroshye agakomeza imibereho byoroshye agashaka undi ajya kumanipira byoroshye akajya gushaka ibindi bijya beshya hirya aho ngaho ubwo ni ukuvuga ngo pen nawe ahita yibagirwa niho babera babi ako kanya ahita kwibagirwa ampante rero ku nshuro ya 17 we ni wa wundi uvuye mu rukundo yarakomeretse yarababaye bitakimworoheye kupfa gushaka bitakimworoheye kubona urukundo ntabwo akizera abantu ntabwo akizera urukundo yarakomeretse biramusaba kujya muri prosesi zo gukira ibikomere kugira ngo byibuze yongere azumve ko yakunda cyangwa se agakundwa rero niba usenga ujya umenya n'umuntu usengera ujya umenya na karagita z'umuntu muri kumwe izi karagita z'umupeni zose sinazikubwiye ariko nzashaka umunsi nzikorere akavidewo kihariye kagaragaza komporutema z'umuntu uri toxic kuri satanike abo bapeni ni abasatanike ni umutima wa satani baba bafite ubwo rero ntabwo byoroshye gupfa kuvuga ngo hinduka uko umubwira hinduka urushaho kubabara niba ubana n'umupeni ari komporutoma ushobora kugira ngo uwo muntu mubane utagukomeretsa ni ukumufata nk'aho nyine adahari ni ukutamuha valeri cyane ni ukutamwitaho cyane kandi nanone wabona bikomeje kuko abapeni mupeni mubi yanatuma niyahura rimwe na rimwe yanatuma wanga ubuzima ntabwo ushobora kurera abana bawe neza nawe ubwawe udafite ibyo ubaha muri wowe kuko bamaze kukwica mu mutwe nta kintu gifite uri umunyagahinda n'umunyamibabaro icyo gihe rero icy'imana
Igushakaho ni ugusenga ikagucira inzira. Ntabwo ndi kukubwira ngo divorce, ntabwo ndi kukubwira ngo bigenze gutya na gutya, sinanjye kukwigisha decision uzafata, ariko decision y'ubuzima bwawe uzayikure ku Mana, ikore yanti icyo uzakora. Ndagukunda, uri umunyamugisha mu izina rya Yesu. Amen.